Yes, reka dukomeze tubasuhuze cyane tubabwira tuti mugire himagarike ndetse n'ubugingo, ariko turanabashimira kuba mwarakoze subscribe, like, share ndetse na comment, mukaba mwibuka kubikora. Tubabwira ko natwe tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubageze ibiganiro byujuje ubuziranenge, ibiganiro bishobora bigira ibintu bibigisha mu buzima busanzwe. Ibimenyetso bitanu byakwereka ko ubudahangarwa bwagabanyutse nibyo tugiye kubabwira kuri uyu munsi. Ubudahangarwa bw'umubiri nibwo bwirinzi bwawo, nibwo umubiri wifashisha mu guhangana n'indwara ziterwa na mikorobe, bakteri, imiyege na virusi. Sibyo gusa, kuko ubudahangarwa bw'umubiri nibwo bugira uruhare mu gusukura umubiri, busohora ibyawutera kanseri. Nyamara kandi bitewe n'impamvu zinyuranye, zaba izituruka ku burwayi, imirire cyangwa se izindi mpamvu, hari igihe ubudahangarwa bucika intege no ku mubiri ukagira ibimenyetso ugaragaza byakwereka ko bwagabanyutse. Ibimenyetso bitanu bikwereka ko ubudahangarwa bwacitse intege. Icya mbere ni umunaniro. Yego, nibyo, umunaniro ugira ibintu byinshi biwutera kwisonga, akaza gukora akazi kaba ak'ingufu z'umubiri cyangwa ingufu z'ubwonko. Nyamara mu gihe ugira umunaniro, nta kintu kidasanzwe uzi wakoze, cyangwa ugasanga uri kugira umunaniro uhoraho ku buryo n'urugendo rugufi rukunaniza, hamwe no guterura ikintu kitaremereye cyane bigutera ingorabahizi. Ntuzashakira ahandi, abasirikare bawe baba bacitse intege cyangwa bagabanyutse. Guhorana indwara ziterwa na mikorobi. Indwara ziterwa na mikorobe tuzirindwa n'uko dufite ubudahangarwa bukora neza. N'ubusanzwe hatuzengurutse mu kanwa ku mubiri hahura mikorobe amamiliyoni menshi, nyamara kubera ubudahangarwa bukomeye izo mikorobe ntacyo zidutwara. Ariko niba utangiye kujya urwaye ibisebe bya hato na hato, indwara z'uruhu zinyuranye cyane cyane iziterwa n'imiyege, guharana ibibazo byo guhitwa, kubyimba ishinya n'ibimenyetso by'uko umubiri wawe wabuze ibiwurinda ndetse n'ibihari nta ngufu. Icya gatatu ni inkorora, ibicurane n'indwara zinyuranye zo mu muhogo. Kenshi izi ndwara ziterwa na virusi. Ubudahangarwa bwacu, akamaro kabwo ni ukuturinda kwandura indwara ziterwa na virusi, dore ko inyinshi nta n'imiti zigira. Burya imiti itangwa niyo kongerera ingufu ubudahangarwa. Rero niba usigaye uhora ufite ibibazo mu muhogo, ibicurane bidakira, ni ikindi kimenyetso kikwereka ko abasirikare bawe bari kunanirwa. Ubwivumbure bw'umubiri. Akenshi ntabwo duhuza ibidutera ubwivumbure. Hari abatihanganira ivumbi, abatihanganira imbeho n'umuyaga, uburwayi, ibihumura cyane n'ibindi. Akenshi ibihe tubigezeho, umubiri ntubyihanganire, birangwa no kwitsamura, kwishimagura no kugira uduheri k'umubiri, ibicurane no gutukura amaso ukabyiringira. Niba ibi bitangiye kukubaho kandi mbere bitakubagaho, bivuze ko umubiri wawe hari icyo uri kubura. Icyo nta kindi ni ubudahangarwa. Icya gatanu ni ibikomere bitinda gukira.
ubusanzwe ikomeretse umubiri uhita uhera aho gutangira kwisana ku buryo nyuma y'igihe runaka hari hakomeretse haba hakize hasigaye inkovu. Niba rero usigaye ukomereka n'igikomere gito ugasanga kugira ngo gikire biratwara igihe kinini, nta kabuza hari kitagenda neza mu buzima bwawe. Hanyuma rero niba ushobora kumva ibi byose byakugezeho, niki wakora? Niba ubonye ko hari ibibazo ku budahangarwa bw'umubiri wawe, hari ibyo kurya ushobora kwifashisha, birumvikana no kurya indyo yuzuye imwe twagiye tubabwira mu biganiro byabanje, jya kuri channel yacu urebe ubwoko bw'imirire ukwiriye kurya kugira ngo ubudahangarwa bwawe bwongere bwiyongere. Ushobora no gusura muganga ukamubwira ikibazo ufite nawe hakakugira inama. Katugushimire rero wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, ndetse by'umwihariko wowe ugiye gukora subscribe, tukubwira tuti natwe tuzakora ibishoboka byose tubategurira ibiganiro biryoshye ndetse bibigisha byinshi mu buzima. Mwari kumwe na Protein Barushimana, mukomeze mugire ubuzima bwiza, impagarike n'ubugingo.